Muraho ndabasuhuje. Aha rero ngiye kubazanira inzu ifite parcelle ngari ihagaze mu buso bugera ku 3,000. Nkuko muyireba ni inzu nini waza ugatuzamo umuryango, kandi igiye ifite amanex cyangwa se izindi nzu ziyikikije ushobora gukoreramo indi mirimo. Ngira ngo murabona ko ni ahantu hafite umuriro, ni ahantu bitagoye umuhanda waho ku buryo bishoboka ko wazana imodoka ukaba waparika ku mbuga. Ni utuntu duke wakora cyane kugira ngo ubone uburyo bwo kuba waza ugaparika imodoka mu rugo. Ni ahantu hanini kandi hisanzuye. Ngira ngo turaje tukwereke parcelle yayo, tuhatembere nawe urebe aha hantu ko hangana. Ngira ngo uri kuhabona haracyari mu buhinzi, ariko ni ahantu heza cyane hateretse. Baramutse batekereje kuba bashyira mu miturire ako gace, aha hantu haba mu hambere bashobora gutekereza, kuko ni agace keza cyane kandi kameze neza. Ngira ngo uri kubona ni ahantu hera, urutoki rurimo. Iyi parcelle yose ni yaho. Ni ahantu hanini cyane ushobora gutekereza kuba waza ukahororera, cyangwa se ukaba wahatura nk'umuryango. Birashoboka rwose. Ni ahantu hashobora kugusajisha kuko ni hanini, kandi ku bijyanye n'iterambere ryaho riri kwihuta cyane. Ni ahantu ushobora gutekereza kuza kugura. Mu mashuwa diru wari utekerezaga n'iyi uyishyire muri shuwa diru utekereza, kuko ni imwe mu mashuwa diru meza kandi yisanzuye. Ahantu hahagaze miliyoni 20, kandi uje ufite gahunda rwose. Nyiraho yanze kujya munsi ya miliyoni 20, ariko ntekereza ko uje ufite gahunda mwanaganira rwose. Ni isambu nini kandi ngari nziza yera, ntihagucika aha hantu. Nyemerera dutemberane iyi parcelle uyirebe nkuko turi gutambika aha hantu. Turagerana no ku muhanda neza. Imbere yaho hari centre. Ni ahantu uri buze gukunda. Reka nkukundisha aha hantu uhakunde koko, kuko mu minsi iri imbere haraba hagura umugabo hasiba undi. Nko mu myaka iri imbere mike cyane haraba hagura umugabo hasiba undi. Ibyo bintu mbikubwije mukuri bitewe n'iterambere mbona rigenda rihasatira gake gake. Reka tugerane ku muhanda ureba aha hantu ubwiza bwaho. Ndabizi uraza kunshimira nyuma. Nizere ko uhakunze. Uhabonye ute? Aha hantu urabona wahagura? Murakoze.